duhereye kuri abanyeshuri bari hano bagera muri 25 barenga gato. Abanyeshuri barigira mu macumbi yabo, amashuri yarafunzwe bose. Nta kibazo bafite ubu ngubu, bari mu macumbi yabo, nta n'umwe uragira ikibazo. Twaraganiriye ejo n'abayobozi babo. Hanyuma icyiciro cy'abanyarwanda batuye bo akenshi bari ubuzima busanzwe, nabo baragerageza kwirinda. Abagize ingorane cyane ni abanyarwanda baza cyane kuri ya visa ya turizme. Abanyarwanda baza mu gihe gito, kuko akenshi nibusanga bahura n'abantu benshi bakabagira amahirwe mabi yo kuba bakwandura. Kuva rero aho tubiboneye, twakomeje kubakangurira. Bamwe baratashye baje mu Rwanda nyine kugira ngo bashobore kuba bakwirinda kurushaho, uretse ko nyine baje bagasanga benshi bafite iki cyorezo. Abashoboye gutaha baraje, hanyuma abandi nabo kubera indege zitagenda benshi bagumye hano, kandi turacyabakangurira gukomeza kwirinda. Ikindi rero twavuga ni uko abanyarwanda bari hano ntawe turamenya warwaye uri mu bitaro, ariko ikigaragara ni uko hashobora kuba harimo abanduye, kuko abaza mu Rwanda muri iyi minsi bagasanga barafashwe n'iki cyorezo akenshi baba babana na bagenzi babo hano mu mazu amwe. Birashoboka ko rero hashobora kuba harimo abanyarwanda hano nabo bitaragaragara, ariko bashobora kuba bafite iyo virusi. Icyo tubakangurira ni uko ubonye ibimenyetso wese agerageza kujya kwa muganga, kandi barabyumva. Gusa birahenze cyane ku badafite assurance. Ngira ngo ni nacyo nari ngiye kubabaza, aho abanyarwanda bari aho ngaho biraza kuborohera kwivuza, cyane cyane ko bari mu mahanga n'ikiguzi cy'ubuvuzi aho ngaho nk'uko mwarimu bikomojeho kikaba gishobora kuba kiri hejuru. Ese uri buze kugira ikibazo, haba hari icyo wenda nka ambasade muza kumufasha? Ingamba ni izihe? Nk'uko nabikubwiye, harimo ibyiciro bitatu. Hari abafite rezidanse bakora, abo ngabo akenshi baba bafite ubwishingizi. Hakaba abanyeshuri nabo bafite ubwishingizi. Icyiciro kiduteye impungenge ni bariya baba bafite igihe gito n'aha baraje kuri viza yo gusura, viza y'ubukerarugendo. Akenshi bo ntabwo baba bafite za assurance, kuko nta kazi baba bafite gafatika. Abo rero nibo bashobora guhura n'ikibazo baramutse basanganywe iki cyorezo cya COVID-19, kuko bagomba kwivuza ku mafaranga yabo. Abo rero nibarwara, nibajya mu bitaro, abafite ubushobozi baragerageza kwirihira, ariko n'udafite ubushobozi, dufite community hano, dufite uburyo iroganize, dufite uburyo duhanahana amakuru. Uza kugira ikibazo gikomeye rero turamufasha nka community, turafatanya nk'uko bisanzwe mu Banyarwanda.